Mugiye muri iyi minsi bivugwa ko abarwayi bo mu mutwe bagiye biyongera ubabivuriza ku bitaro bya Karayesi bya Ndera bihereye mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali bamwe bakomeje ngo kuzajya bagenda batoroka uko gutoroka guhangayikishije bamwe mu baturage abagenda n'abaturiye iki gice cya Ndera ndetse n'abanyura ku muhanda wahazwi nka 12 na 15 hateganye no mu cyanya cy'inganda hazwi nka Masoro hari igishanga ngo bakunda kunyuramo nabo bakagira impungenge aba baturage batandukanye tuganira impungenge zabo bazigaragaza muri ubu buryo ibintu biterwa nuko hano muri free zone hamwe inzira nyinshi z'ubusamo kuvuga umuntu uvuye Ndera ku bitaro rero afite uburwayi apasura kugira ngo yinguke nkangaye wabo muri za Masoro za Masizi abatorotse ntago babakize baba bahunga kugira ngo batavata bakabasubiza kwa muganga aba batorotse ibitaro wenda kuko ubwenge bwa nyine baba bafite kuko umuntu ugendera ntago bafite ubwenge bwose neza yagira amahirwe yabatoroka kuko ubwenge bwafite nyina kicira zino nzira nyine ngo abayikeka keka nyeto wasanga bankurikiye cyangwa se wenda hari izindi ngaruka nagira cyase banansubize kuko wenda batahishimiye byareba nk'abantu baba wenda bakora Ndera bakajya ba ubwo navuga ko wenda ari ngo kwita ku kazi kaba kabara nyine bakabitaho siba batoroka Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'ibi bitaro bya Ndera bibivugaho maze Frere Charire ubiyobora ku murongo wa telefone inshuro zose telefone yatwitabaga kayita yikupa hagati ariko twashatse kumenya umwe mu nzobere z'abaganga ndetse unakurikirana ubuzima bw'abarwayi bo mu mutwe maze tumubaza kuri iki kibazo atubwira koko uku gutoroka kubaho cyane cyane hano Ndera ndetse natubwira igituma aba barwayi bo mu mutwe batoroka uko biba byagenze abarwayi bajye batoroka hari igihe abyuka akaba bigihe nyine bitewe n'uburwayi afite akenshi akurira nyine agatoroka ariko nibakeya nyine ubishobora yenda ari abasore abadamu ariko bakeya bitewe n'uburwayi biriya bita ngo ni nka comportement arsinatoire yenda yagize nk'amajwi amubwira kurira nyine akigenda cyangwa abantu bamwe ibiyobyabwenge bakenshi bakunda gutoroka ni ikibazo bamwe mu baturage bavuga ko gishobora guhangayikisha kuko ngo ashobora kuba yacitse gutya akagenda kiyahura nko mu modoka ikaba yamwica cyangwa se akaba yahuriramo n'indi manuka muri iki gishanga baba banyuramo muri aka gace cyangwa se iki kimeze nk'urufunzo niho bamwe ngo mu batorotse Indero usanga banyura ikibazo bavuga ko kiba kitaraboroheye kuko ngo ibibazo biba bigaragaza ko batarakira neza Celestin nta yirusha amaboko BTN TV